Niko wa kigabo, mwarizwa ni umuntu nkawe ungana uko? Njyewe ndirasi. Ese ntabwo ari wowe ndimo ndumva? Oya, oya, ntabwo nari ndi kurira. Ntabwo ari wowe uri kurira wa kigabo? Oya. Bikaba iki gihe byabaye bitera? Nyine oya. Ikintu ntabwo nari ndi kikarira kurira. Nta kintu bakigize. Oya, ntabwo nari ndi kurira rwose bosi. Papa girire, reka nigendere. Bluetooth mode. Sha noneho aba bari kumbwira ibyongereza byavuyemo we. Bluetooth mode. Babaye yarapfuye. Noneho uvuga ko atari wowe. Oya, cyahogoye. Oya, oya. Ufite ubwenge? Ubwenge ndabufite Ndetse rwose. ufite ikihe kibazo? Ikibazo mfite se, ako se nawe uri umugabo, reka wacyumvaga. Icara rwose wumve ikibazo mfite Mbwira rwose. ikibazo cyawe. Ikibazo cyanjye rero kimeze gite? Ikibazo cyanjye kimeze gite? Urumva nawe byakubaka. Vuga vuba, papa. Madamu. Vuga vuba. Nyine madamu, urumva madamu wanjye amaze iminsi apfuye. Nako ntabwo amaze iminsi apfuye. Urabona ko iyi ni Umva nkubwire radiyo. wa Oya, kigabo, iyi ni radiyo. Umva Radiyo. wa kigabo. Mbwira vuba nikomeza, nayo mfite izindi gahunda. Urabona ko nyine iyi ni radiyo. Ikibazo nari mfite ese bosi, urumva ikibazo cyanjye, uri kunywa n'amazi, ntabwo uri kunywa. Kandi nigendere wa kigabo. Oya nyine urabona ko Mbwira ibyo bibazo, ayo matiku yawe umugore vuba, wanjye nigendere. Umugore wanjye naramwirukanye, noneho mwirukanye. Umugore wawe ahuriye he n'amarira urimo urira? Abaturage ko badusakurije. Ahubwo setani he n'amarira wajya gushaka utabanje kutamarira? Noneho urabona ko Njye na n'ubu sindumva ikibazo cyawe. Ikibazo radiyo. Nyadenya ikibazo radiyo, ikibazo umugore, sinzi ngo radiyo ibiki, umugore. Nyine urabona ko Fata uwe mwanzuro nigendere. Umwanzuro, madamu wanjye yapfuye rwose, ni ukuri kwiba. Umwanzuro se ni ukura ko muri bumushyingure? Wagira ngo umurangi yahirimbira ibase. Okay, nkufashe iki? Nk'umugabo ikintu njye numva wamfashe. Ceceka, njye nitwa Papa Diriri. Ngo papa Subiramo. Ngo Papa Jini. Yavuze ayo mazina agiye Papa Diriri. Papa Magini. No, nimba ari Va iki? kigabo, ufite ikibazo. Akoze nyine nagifite ikibazo, ubwo madamu wanjye yaba yapfuye nkakita akabazo kandi ari ikibazo kingana gutyo bwo kwa Wakomeza mugabo. unyandike, uragira ngo ngufashe iki? Ngufashe Ikintu iki? wamfasha nyine nk'umuntu nk'umugabo mugenzi wanjye, nk'uko wabimbwiye ufite ubwanwa bungana gutya, kandi nawe dore urabufite, papa. Gira vuba. Papa Jini. Gira Urumva ikibazo nari mfite rero? Yego. Madamu wanjye narahukanye, maze kwahukana madamu aba abasigaye mu rugo wenyine n'abana. Maze kwahukana nsubira mu rugo, nsubiye mu rugo Reka nkubwire. nanyweye agacupa nk'uko nawe uri kunywa aka ngaka bose. Noneho madamu Yibahita madamu Bienvenu ko yirukanye. mushefu. Oya, ntago Bienvenu. Noneho mwirukanye, maze kumwirukana basigaye mu rugo, agiye Ndimo hanze. ndakumva, vuga vuba. Baragize nyine, none ngiye gufungura radiyo numva ngo Mukanohera Alegisi yarapfuye we. Ngo yitwa nde? Mukanohera Alegisi yabozi we, wakiriwe barawe. Mukanohera Alegisiya? Alegisi ya nyine we. Ngo numva yitiranwa na mama. Mama wawe se ubwo wabona ari iki hejuru mama? Wabona ari igiki wa mugabo? Barawe, barawe. Mukanohera Meze Alegisiya. ngiye ko nari nzi ko umugore wanjye ari we witwa gutyo gusa we, Mukanohera Alegisiya we. Yewe, yaba ari mama wapfuye. Nyamara ni mama. Mpasha nawe kurira wa mugabo, wenda wabona riragikunda cyane. Orohama wewe. Mugani. Ni mama. Ongera ufungure, ongera ufungure. Radiyo. Fungura twumve we. Ceceka, ceceka. Bluetooth mode. Neza nibyo umbwira. Icyongereza. Aburuka. FM mode. Si ngaho. Bluetooth mode. FM mode. Kandebe. Natwe baraturashe natwe. Ngaho mwana. Baraturashe.